twongeye kubasuhuza abakunzi bacu ba Engineer 2020 tubifuriza amahoro y'Imana kuri uyu munsi. Dushuhuje abakunzi bacu bari imbere mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu, cyane cyane mu Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania turabashuhuje cyane. No hakurya y'amazi turabashuhuje cyane, abari muri Philippines turabashuhuje cyane, abari mu bihugu bya Oman, mukomeze kugubwa neza. Tubararikira kubibutsa gukora subscribe, share ndetse na comment. Umukunzi wacu uri mu gihugu cy'u Rwanda yatwandikiye atubaza impamvu ku mafamu cyangwa se imbere y'ibiraro by'inkoko hahora amazi. Umukunzi wacu turamushimiye cyane, yabaje ikibazo cyiza aborozi bakunda kugira impamvu imbere y'ikiraro, cyane cyane bikunze kugaragara imbere y'ibiraro by'inkoko cyangwa se imbere y'amafamu ku muhanda winjira ujya mu ifamu, akunze kuba hari amazi. Aha twabonye neza yuko uburyo bwinshi bwo kwirinda indwara, usanga cyane cyane aborozi bamenyereye ko uburyo bwiza bwo kwirinda indwara ari ugukoresha imiti, aricyo bita chemical prevention. Ariko turaje tubasobanurire ko uburyo bwa mbere bwiza bwo kwirinda indwara ari ugukumira indwara zinjira mu ifamu yawe ukoresheje amazi arimo umuti imbere y'ikiraro, cyane cyane ikiraro cy'inkoko. Murabibona hano ko hari pedrive cyangwa se footbath, ariho hari umwobo usa naho ucukuye urimo na sima. Muri uyu mwobo murabona yuko harimo amazi, aya mazi arimo umuti. Muri aya mazi birashoboka yuko ushobora gushyiramo kupaside cyangwa se norocreance, ni mu rwego rwo kugira ngo umuntu najya kwinjira mu kiraro cy'inkoko cyangwa se mu ifamu abanza akandagire muri uyu muti, namara gukandagira muri uyu muti abashe kuba yajya mu kiraro. Impamvu rero cyangwa se akamaro ko gukandagira muri uyu muti no kugira ngo udukoko twanduza wakuye hanze y'ifamu utatukomezanya mu ifamu cyangwa se ngo utwinjirane mu ifamu, ahubwo nukandagira mu muti uturi munsi y'ibirenge twose munsi y'inkweto duhite dupfa. Murabona ko rero n'imbere y'ikiraro hari ubundi buryo bwo kwirinda ukoresheje inkweto zikoreshwa mu kiraro gusa. Zira nkweto mureba zikoreshwa mu kiraro gusa, ntago zijya zikoreshwa hanze, hatazagira umuntu winjirana indwara mu ifamu yiwe ariwe uyijyaniyemo, bikaba byamutera igihombo ahanini ari we ukiteye. Murakoze cyane gukurikira ikiganiro cya Engineer 2020. Tubararikiye ibiganiro by'umutaha, mwari kumwe na Laura.